cyane atwaye inda ndiwe ntabwo ntendiye mu mubyaro umwana ndamwandikisha kuri we ubundi mufitanye abana bangahe n'uyu nguyu wenyine arega nta n'undi dufite Tuyihorane Venansi yavuga ko yabyaranye n'ufite Marora ariko bakaba batarasezeranye byeme n'amategeko dore ko ngo uyu mugabo yemeye ko uyu mwana ari uwe imbere y'ubuyobozi bw'umudugudu wa Kibisogi ariko nyuma yaho akanga gutanga indezo. Ntabwo ati njyawe nta mupira ngusabye nani kariso musabye weho menye umwana wabyaye ubu tuvugana umwana ntagira yabo ntaheruka no kurya nta n'igikoma yigezamo njyanye twite yanteje n'umugore bita Fina arankubita koko se yarankubise amaze kunkubita baza kumutwara n'abanyarwanda twabanaga higira mu Kibisogi tuba turamanutse icyo gihe yari yaje mu bagore be hano umuganda ufite Marora avuga ko afite abana batatu b'abakobwa yabyaranye n'undi mugore batarimo umuhungu n'umwe ndetse yabihuza nuko ngo uyu mugore yigeze kumubwira ko uyu mwana afite atari uwe nubwo ngo imbere y'itangazamakuru arimo kwemeza ko uyu mwana ari uw'uyu mugabo byose akabishingiraho ahamya ko ari ubutekamutwe bw'uyu mugore. Nabyakiriye bene nta kibazo kandi kuko nge mfite abana batatu b'abakobwa mu ndabyara umugore arifata aragira ati wowe ubwawe umwana wabyaye se wawe afite se avuye ko afite se natekereza ko ntabyara umuhungu nanjye mbifata umwana aramwemera yanabigende yabivuge n'imbere ya Ruberi ko umwana amwemera we Ruberi ngo azajya afasha umwana njyanyihorera. Ufite Marora akomeza avuga ko uyu mugore we yafatanywe icyuma agiye kukimutera ibintu uyu mugore nawe adahakana ahubwo abyemeza avuga ko yabitewe n'umujinya. Hari uwamwatse icyuma agiye kukinera noneho wakimwatse ni nyiramazu yawamwatse icyuma n'ubu ngo ndabivuga nawaje yabivuga anye nuko ngo warugiye kumutera icyuma ni umujinya nanda bigusobanurira ni umujinya ajya mwishyira hamwe afata amafaranga namutangiraga abwira mwishyira hamwe ko umwana warwaye pararize agiye kuvuza umwana we mudugudu amwita Ruberi namuhamagaye Kibisogi namawe n'abana umugore yafashe ibintu byose aratwara none ndakora iki. Umuyobozi w'umudugudu wa Kibisogi Muhirene Robert avuga ko batumijeho uyu muryango mu nteko y'abaturage kugira ngo babafashe gukemura amakimbirane bafitanye ariko aboneka umugabo uyu mugore niyitabira. Hanyuma mu ikibazo umuganiro muzaze mu nteko kandi mu nteko ejo bundi umugabo yarahari naramubonye ariko umugore twaramutegetse turamubura urumva ntabwo nasubafasha umuntu udahari haba harimo n'ibindi bintu byinshi cyane urabibyisha inyuma uretse abasobanura uko bajya kumubyara babanje kubijyaho inama nta mpamvu rero kugira ngo bamwicishe inzara kandi yarabashije kugera ku isi babikoze nimba barabikoze nk'ibyishimo nimba barabikoze nk'iki umwana ntabwo naho umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali ubwo twaganiraga nawe ku makimbirane y'uyu muryango yadusubije muri aya magambo. Uburenganzira bw'umugore n'ubw'umwana bugomba kubahirizwa 100% ariko nanone ni ukureba ese koko uwo mugabo yaraganirijwe yemera ko umwana ari we yaramwandikije no mwirangamimerere. Aho rero iyo dusanze bihari niho twigisha wa mugabo noneho agatangira gutanga indezo y'umwana kuko umwana amwemera ko ari uwe. Indezo ni igikorwa cyemezwa n'urukiko tumugira inama zifite umuryango bita Haguruka yego hano iwacu muri gahunda yiswe duharanire kubaka ubutabera abagore nk'abo ngabo tubahuza na Haguruka bakabategurira ikirego kijya mu rukiko noneho kugira ngo urukiko rwemeze se umwana kujya atanga indezo. Ibyo rero nibyo twabashishikariza kugira ngo begere inzego zibafashe. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA kigaragaza ko amakimbirane yo mu muryango agira ingaruka ku mikurire y'umwana. Ni mu gihe raporo ngaruka mwaka y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda NSR yo mu mwaka w'2020 yerekanye ko hagati ya 2016 na 2019 abagore 48,809 bo mu Rwanda bakorewe ihohoterwa ni mu gihe abagabo barikorewe ari 72,2010. N'ibyaha byongera uko umwaka ushize undi ugataha kuko mu mwaka w'2021 urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwagaragaje ko ibyaha by'ihohotera mu Rwanda byavuye kuri 964 mu mwaka w'2019 bigera ku
ku bihumbi 10,842 mu mwaka wa 2022. Usanga bagenda bategera abantu mu mayira bakabambura, girira nabi bakabica. Yute yabahaye ku neza n'icyuma bakigukubita. Ni bamwe mu baturage mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bavuga ko ikibazo cy'ubujura atari umwihariko mu duce runaka, kuko ngo hafi ya hose muri uyu mujyi hari uduce tutakiri nyabagendwa cyane cyane mu masaha y'ijoro, kuko ngo hasanga insoresore zihategera abantu zikabambura ibyabo, abandi bagakubitwa bagakomeretswa. Ikibazo abaturage bahamya ko kimaze gufata indi ntera. Mushobora nko guhura ku manywa cyangwa yaba nimugoroba, bakagufata bakaba bayakwaka ku ngufu bakoresheje ingufu. Hakamungo n'abaterana ibyuma soko. Ego ko yuzanye yute yabahaye ku neza n'icyuma bakigukubita. Usanga bagenda bategera abantu mu mayira bakabambura, bakabangirira nabi bakabica. Nuko ariko mbona ari ngubugome nyine bwateye mu bantu. Nk'ubu ngubu ari n'igihe uyuhaciye nijoro nka saa 8 cyangwa saa 9, aho ngaho bahita bakuniga rwose ni vuba vuba. Ibyo ufite bahita babikwaka. Aho ngaho muri Ngaruye nkaho mu mudugudu wa Ngaruye. Ku kibazo kigaragara kimaze gufata intera iri hejuru hirya no hino mu makaritsiye, haba nijoro haba ku manywa. Ikigaragara rwose ni ubujura bumaze gufata indi ntera, kandi akenshi na kenshi ibyo bikorwa bisangamo urubyiruko. Naho bita Rufigiza naho ni danje nagwanyo. Barategana ugasanga bakabana kwica cyane ukasiga n'ubuzima ahubwo. Basimbuka ibipangu bakica ingufuri, bamara kwica ingufuri bakagusanga mu nzu. Hari n'igihe bagutera n'ibintu, bagutera nk'ibiroze kugira ngo usinzire. Mbese ni aba ari ikibazo gikomeye cyane. Mu kugaragaza ubukana bw'iki kibazo, abaturage bavuga ko byanarenze gutegerwa mu nzira, bikanagera ku ntera y'aho bamwe mu bajura babasanga mu ngo zabo bitwaje intwaro gakondo bakabatwara ibyabo ku gitugu, yewe bamwe bakanabasigara intere. Mu mpamvu abaturage batanga zitera iki kibazo, bagaragaza rumwe mu rubyiruko rwanze gukura amaboko mu mifuka ngo bakore, icyakora abandi bagatunga agatoki ikibazo cy'ubushomeri kiri hanze aha. Banga ubujura buri guterwa n'ibibazo abaturage bafite. Baba nk'abo ku Gataro, urugero usanga benshi badashaka kujya gukora ubuyede, yajya gukora ubuyede se yarize arangije humaniste, ugasanga ntihajya gukora ubuyede ngabone ibyo 2-3, mbese ntago bashaka gukora, barashaka kubaho batavunitse, kandi muri iki gihe biragoye. Abiba cyane byo ni urubyiruko ko kesha ari urubyiruko rw'abasonga rero batabashaka gukora, kandi buri kintu cyose kigezweho bakumva nyine bagikeneye, bakaba nta kundi kuntu bakigeraho atari ukwambura abantu. Polisi y'u Rwanda ivuga ko yamaze gutahura amayeri akoreshwa n'aba bajura ndetse n'uduce bakoreramo ibi bikorwa, kandi urwego ngo rwabafatiye ingamba zikakaye. CP John Bosco Kabera n'umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda. Insoresore zirirwa zihagaze ku giti cy'inyoni, bwakwira imodoka yanyuraho bagakuraho umufuka w'amakara. Ayo makuru twarayamenye. Insoresore zo mu murenge wa Gisozi zirirwa zanura imyenda y'abaturage. Ayo makuru nayo turayafite. Insoresore ziri mu murenge wa Gasyata, nazo zibyumve. Insoresore zo mu murenge wa Gikondo kuri Sojemu, ku mugoroba nazo hari abantu twamenye ko zitega. Abita b'amarini baba hano kuri Paruru, ku muhanda uzwi nka Paruru munsi y'ikiraro, batega abantu babona uvugira kuri telefoni cyangwa se uhagaze urangaye bakagushiza telefoni. Abo bantu nta mwanya bafite muri sosiyete nyarwanda. Polisi y'u Rwanda kandi ivuga ko yataye muri yombi abantu 800 bakekwaho ibyaha by'ubujura mu mezi abiri ashize. Muri aba barimo 10% by'abaheruka kuva mu bigo bishinzwe igororamuco. Icyakora birasa naho inzego z'umutekano zahagurukiye iki kibazo, kuko mu bitangazamakuru bitandukanye hadasiba kumvikana barasirwa muri ibi bikorwa ngo bagerageza kurwanya inzego z'umutekano. Amategeko y'u Rwanda nayo agena ko umuntu wese uhamijwe n'urukiko icyaha cyo kwiba ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka 2, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya $1,000,000 ariko atarenze $2,000,000. Imirimo y'inyungu rusange mu gihe cy'amezi 6 cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano. Ingingo y'168 iteganya ko kwiba hakoreshejwe kiboko cyangwa ibikangisho bihanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7, n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya $3,000,000 ariko atarenze $5,000,000.
ni abayobozi bo mu nzego zitandukanye basaba abaturage kwirinda kwishora mu businzi kuko nta terambere ry'umusinzi uretse amakimbirane n'intonganya mu muryango nk'uko bigarukwaho na Harerimana Blaise umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubavu ku murongo wa telefone. Ntabwo wajya mu businzi ngo nagitekereza kwiteza imbere. Ubusinzi buriya buzana amakimbirane, ubusinzi buzana ibihombo mu rugo, ubusinzi buzana byinshi bitandukanye bisenya bitubaka. Turagira inama rero yo gukomeza umurongo uganisha ku bikorwa bitabateza imbere. Aya mafaranga cyangwa indi mutungo bakoresha mu bijyanye no gusinda akaba yakora ibateza imbere imiryango yabo. Bamwe mu babyeyi n'urubyaro rwabo baganiye n'itangazamakuru mu bihe bitandukanye bagiye batungana agatoki kubijanika mu businzi, ahubwo bakavuga ko ngo babangamiwe n'ubusinzi n'ibibuherekeza. Mbese hari abana bananiranye bigize ibirara bakunze kunywa urumogi korera bajana mu nzoga. Mbese ukuntu biba bimeze, umugore aragenda akaja gukora inoti y'igihumbi, umugabo nawe akaza kwirirwa aranywa, umugore ya noti y'igihumbi akagura ibijumba, umugabo yaza ati ntabwo uba watetse ibijumba, bagaheraho bakagwana. Umugabo aragendaga akirirwa ari kunywa yatahugwaga umugore imihini nanje ubwanje ngubu naraye kujoro. Usanga ari abagore benshi basinda bagakubita abagabo, ugasanga nkatwe b'abana bitujyaho ingaruka nyinshi cyane. Nanone bakomeza bavuga ko ngo hari abagore n'abagabo bamara gusinda bagatukana. Atukanaga ibitutsi nyandagaza, akunze kumwita imbwa ngo ningegera ibintu ngibyo. Ndamututsa nyine ngewe nemera ko namututse ariko mwanguraho amagambo. Ubwo itangazamakuru ryaganiraga na Nyirarugira Rudansira, guverineri w'intara y'Amajyaruguru, yagize ati ntabwo ari kuvuga ko abagore bose mu ntara y'Amajyaruguru bari mu businzi, ntabwo bose ari abasinzi, ahubwo ni bari abake bari mu kugaragara. Ni ugufatanya mu bukangurambaga, umugore akicara akigishwa akibutswa ko mu ndangagaciro muri bwa burenganzira afite n'iryo hame ry'uburinganire ntabwo rivuga ngo umuntu agende yitesha agaciro asinde. Ni ubufatanye bwa buri wese kugira ngo ducyahe dukumire ibintu by'ubusinzi biri kuvuga mu bagore bamwe na bamwe, nabyo tubirandire burundu. Dr Karinda François Xavier, perezida w'inteko ishinga amategeko umutwe wa Sena, avuga ko umubyeyi ugiye mu kabari aba ari umwana ngo kuko adataha ngo amushyire inzoga. Burya wa mugabo we uri hano, wa mugore we uri hano, burya iyo yagiye mu kabari kunywa usengera, burya uburiye abana kubera ko ntubashyira inzoga, kandi ibyo bagombaga kubahahiramo kugira ngo bakure bazabemo abanyarwanda bazakorera igihugu uba wabipfushije ubusa, kuko kunywa inzoga nta kintu binakongereje. Mu gitabo cy'amategeko n'ibyaha mu Rwanda mu ngingo ya 268 ivuga ko umuntu wese usindira ku mugaragaro, ku muhanda, mu kibuga, mu nzira, mu kabari, mu nzu y'imikino abakoze icyaha. Iyo biyamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'iminsi 8 ariko kitarenze amezi 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 20 ariko atarenze ibihumbi 100 cyangwa kimwe muri ibyo bihano.